Kuko Oya papa, kubera iki? Ibi ni iki se? Iki se? Ese batwaye iki? Ahubwo wenda kubaza, uyu mugabo muri kumwe n'uwa leta, uyu mwana muri kumwe n'uwa leta, sinkuzi sha, no kwa Sinkuzi, nawe ndakuzi. Ahubwo urakora iki aha ngaha? Ukavugisha ngo uyu umukobwa wawe Use n'uwawe. Use mupfana iki? Uyu nguyu mupfana iki? Ariko nawe wamubyara. Ni uyu, ariko ntabwo namubyara, ariko uyu nguyu uri kwangiza n'umukobwa wanjye. Uko wamusohokanye rero. Ngo ugize gute? Mva mupira wawe, ngiye kunzana nk'ibyo iki se? Egera. Uko wasohokanye uyu nguyu, nawe niko nasohokanye iwawe. Wa mugabo, tudapfa ubusa, wibuka ko ni papa wawe, uri kumva neza? Ngiye gusanga umurozi warangiza uramukunda ibiki? Bose ni muganga, ntabwo nawe bahuriye. Ariko uzi imyaka afite? Uzi imyaka afite uyu nguyu? Imyaka ni imibare. Uri kuvuga ngo imyaka ni imibare? Imyaka ni imibare. Niba yigukatiriza aba ari imibare. Niba yigukatiriza aba ari imibare se? Urumva nta soni zo kuba uri kumwe n'umukobwa ungana gutya? Wowe se urumva nta soni ufite zo kuba uri kumwe n'umukobwa ungana gutya, byongeye umuturanyi? Ariko uyu nguyu ni mukuru, uyu ni mukuru. Ni iki se? Reba imyaka yawe, urebe n'iyi. Mwavuze ko imyaka ari imibare se? Ni imibare nyine. Yes, ni imibare. Ariko uyu nguyu ni umukobwa ngenda muzi bihagije, uri kumva? Ntabwo ushobora kunyoronera uvuga ngo imyaka ni imibare, uri kunyoronera ku mukobwa wawe kubera iki se? Ibyo rero, uyu mwana ni umwana, n'uyu ni umwana, one one. Hari ikindi? Nose njye nawe turi mu marushanwa? Nta marushanwa turimo. Niba nta marushanwa turimo rero, Okay. reka birangire hano. Uretse nkwereke, ni ibintu byoroshye cyane. Iyi ni imari yanjye, vayo tugende cana. We, ntabwo sipari nawe, ntabwo sipari. Zawe nawe wari ufite n'iki mukobwa, urumva nanjye bafite uburenganzira. Niko mukobwa sipari ibi ngibi ni iki? Uramuzi? Wowe byo ariko ni ibiki? Gasore, imyaka ufite na cya kintu kigera kuri kimwe niba. Wowe si imyaka ufite n'akariya kana, ahubwo baragufunga. Ahubwo tubigenze gutya. Reka mbanze muzi, ni gute witoza ukagenda ukajya kuryamana n'umugabo ukuriye? Nta soni? Najyaga mbona mama ahora arira nkagira ngo aririza, akavuga ngo muca inyuma, akuvugira aho ati ntabwo ushobora kubikora. Ubundi ibintu bimazemo igihe kingana iki? None se wari uje kundeba igihe mbimazemo? Reka mubaze ikintu, ko waba urugiye hariya, ni ukuvuga ngo utaniye he noneho nanjye? Njye ntaho mpuriye nawe. Imyaka yawe niyo kujya muri lodge wowe? Oya papa, reka twumvikane. Ese wowe namuriye nawe nibe natwe ni uburara bw'iki gihe, ariko uzi ko wubatse, uzi ko wasezeranye na mama imbere y'amategeko? Ibyo bintu urabyibuka neza? None se wowe, ndabyemera, nasezeranye imbere y'amategeko. None wowe imyaka yawe ukuntu ingana, urabona utazafungisha abantu benshi cyane? Ariko papa, nibe nanjye reba igisaza nkawe. None se wabonye uwo twari turi kumwe wari ari inuza angana nawe? None n'umukecuru. Uriya ni umwana. Ni umwana wa hehe se? Njyewe reka nkubwize Ariko si ubundi papa, uherayo uvuga ngo ndi umwana, uzi ko mfite indangamuntu ariko? Urayifite, ariko imyaka yawe ni mikeya cyane, turacyakeneye kukurorera. None se nimba ari ibyo ngibyo, uzave mu rugo ugende. Ahubwo nawe niba ari ibyo ngibyo uhora ubabaza mama bingana kuriya, ahubwo nawe uzagenda. Nicyo noneho wowe na nyoko mushaka? Cyane rwose. Okay, tugende tujye kubisobanura nyoko. Eh, sawa. Sawa iki se? Sawa papa, sawa. Wibeshye ugira ikintu uvuga, wibeshye na gato cyane, urinda guhinguka gutya, urareba njye turabonana. Papa, winkanga, ubu ngubu nca bugufi tubyumvikane, kuko ubu ngubu ndagufite mu biganza byanjye. Ukuntu usenga. Ariko nawe duhurira mu rusengero, ahubwo bimeze bite na kariya kana? Reka nkubwire, reka tubizinzike, mugirire ibanga, ubimire bijye mu nda ngo ba ntibizasohoke no hanze rwose. Nanjye ubimire pe, ubimire ku byo mu rugo batazabimenya. Ndakugirira ibanga, ariko nawe uzampa kugira ngo birangire. Nzaguha, ariko nyine ubutaha nyine ni cash, nanjye hasi ntiwazimuhaye. Ugeze ubu ubucuruzi bwo kwicuruza umwana. None cya mbere ni cash, cash. Ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga iki? Ibi bintu ndamutse mbibwiye mama? Nakubwiye ngo wibeshye, ndakubwiye ngo umunwa wufunge, ushyireho ingufuri, uceceke. Icyo kintu cyose uzagikenera ntazagiguhereza. Papa, Sibyo? tubyumvikaneho, tubyumvikaneho, ariko nanjye uramuka ugize ikintu ubwira mama n'ukuntu azi ko nitonda. Reka nkwereke ikindi kintu, indi propose ngiye kuguha. Ndaguhishira, ntabwo ndi bumubwire, nawe urabiceceka, ariko nanjye uzajya ushakira pasi. Ariko papa, ko nzaza. N'ikiza. Reka nkubwire ikintu kimwe. Njye nushaka unabimubwire none. Mama ni umubyeyi n'ubundi icyo nakora cyose yambabarira. None ushatse kuvuga ko njye ntari umubyeyi? Wowe uri umubyeyi nyine. None se ni igisebo kinakomeye cyane. Reba papa, reba ukuntu muri karitsiye bakuzi. Ndakubwiye ngo uceceka. Nutampa n'amafaranga nshaka ndabivuga. Ako nanjye nshakira pasi. Ibyo si byo neza. Nzajya nguhereza ayo mafaranga ufunge umunwa nanjye umpe pasi. Kandi ubwo twabyumvikanyeho. Oya papa, reka oya. Iki? Mfite umutima. None se njyewe urabona mfite uzi ikindi kintu kitari umutima? Oya, mfite umutima ukomeye cyane. Ntabwo nabona uhora ukomeza kubabaza mama bigeze hariya. Ariko uzi ko mama ari mama wanjye yambyaye. Nta kibazo niba ubishaka kandi nakwemeza. Aho kigende. Noneho rero reka kandi ikindi sibyo. Gusa ariko nyine ubimire ntabwo ko ntazamenya ikibazo. Wowe wakifuza kubabaza mama wawe? Ese njye sindi so. None se wakubatuma nkomeza kubabara njyewe? None se ubabazwa n'iki? Mama nicyo atagukorera nicyo ataguha. Ngafunga.